the sun. Ngaza kuphumula. Okay, naye ngokuphumula. Ari ko yini nje zatungana. Nachiri chine na. Ngaza kuphutefana kuphitana. Nda uraza ku. Lakini kuchipe ya kasinda ni moja. Okay. Nechi nicho sanza kuchine zatungana. Mhm. Tatseze rasi. Yeah. Sawa kazipeza. Si si. And I take my mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Não há casa com o monte. Nem vou. Vamos lá, por aqui. Depois o meu problema não é tirar da corrente o mundo. Aí, como mana, eu vou usar para chegar. Dia, vou usar o namoro ou o zima. Zamurara na kweli. Ndio vita gani ndani kilicho kagira mu? Mnawazi mu nicho mu biro. Nazi kidyo mafite byose. Ora neza kicigare kujya mu na fonde wa yibitse umwana mwiza. In strength now I'm the only one.
superhero. Meze neza. Okay. Iyo meze neza nanjye biranezeza cyane. Wayne? Okay, nta kibazo. Ndi mu biro, hano hari imvura nyinshi. Hoya nuko ndi mu biro se, nuko ari imvura nyinshi ku mabati hanze iri kumvirwa nta nubwo. None se bamwe bw'abamwe ntabwo imvura iri kugwa? Ibaze kweri. Hano imeze nabi, n'imodoka ntabwo ubwo yabona ahantu inyura rwose. Ibitangaza by'Imana. Okay, baby, don't worry. That is an. Okay, I love you. Mana yanjye ibibazo ndimo ni njye wabyiteye. Iyo nza kuba naramusobanuriye nanga kanya naba ndi kunyagirwa ndi gukoropa mu nzu z'abakire, kandi wazi ko ndi gukora mu biro. Amadeni amaze kumbana menshi, nta hantu nyinyura nemye kubera amadeni ndimo. Noneho sinzi kuko uri bugende. Yes, Patrick. Umeze bite se mani? No. Ntubizi ko bari akazi se mani? Ndafata byahe uko ubizi. Agatege tuma ndimo ntabwo kazi kweri.
Karibu wacu. Stel. Mmeze neza. Mmeze neza. Makuru ni meza. Makuru ni meza turashima. Ndabona mmeze neza kase rwo rwaguye neza. Yego. Namwe mmeze neza se? Mmeze neza. Okay. Musanze ndi ku meza ndi kunywa mata. Turazimanire namwe. Eh ko numva sinakye. Murakoze. Oya ntabwo ntaguma ku meza njye yine. Okay. Niba Niba nawe namaze nacyo. Dufite ji, dufite wine, ya tukajya fata. Amazi. Amazi. Akonje? Oya, adakonje. Umva se kina gushakiraga w'imbaza byinshi. Aro? Ubwo ni ikibazo cy'amarezo. Umva ngo kina gushakiraga vuba vuba mwana dore amarezo ari gucikagurika. Wangurije 25 ko nzayagweza ubundi n'imemo. Oye nabi byo bya bigira ikibazo mwana ndusanga dukurana n'ubizi kwere. Niryare wari hamba amafaranga sinya gusubirize kugira. Oya aya amafaranga nzayita nyaguha. Nzayita nyaguha mara tsike futi mu boss umembera kugiye wa amafaranga yo nzayita nyaguha. Oye nago nakurirwa nzaho ngaho. Wowe dore cyo kintu giye kunkorera. Wowe yanchirire kuri momo nta kibazo. Wowe yanchirire kuri momo icyo nya wowe ntaga bintu bigutere kibazo. Icyo cyakuyakoresha n'ubu ndeta nyishurira kuri code nta kibazo. Eh ayo kuri kwe kubikuzo by'ihorero niyo yarenze. Sawa santi mwana. Sawa turi kumwe merci. Ari ufumes. Stari umakoze. Ndabona urugo rwawe waguye neza. Buriya se. Ya ntabwo turamara igihe kinini ariko turabishimira Imana. Yego cyane kwese. Wamenye jyewe? Oya ntabwo nabamenye. Oya ntinaye ubona nayo bonye kutamenye kabisa. Nyitwa Christian, sinzi niba ujye unyumva ujye mvuga. Christian. Mwiganye? Oya ntabwo twiganye. Ni inshuti yanjye gusa tu yabaye inshuti yanjye. Eh najyaga numva kuvuga yavuga ngo iyo uza kuba hari niwe wari kumubera pare. Ya sinabonetse. Se kuki tadutahiwe? Sha ntabwo nari impare. Nagize uko nagiye hanze ndanyije mburukonzo ariko gusa hari contribution natanze kuko. Ndabashimiye cyane mwarakoze. Ya ntago nakuzeba kutaguhari wafite izindi nshingano rero ni na byiza kuba waragarutse ukabushe kutureba. Yego. Merci beaucoup. Rero ntago ntinda mbere na mbere ameze neza ni amahoro. Ameze neza yagiye ku kazi. None se ko mahamagara nanyita. Urumva nari ndi hanze. Hano ko mwandikira na se? Bwa tuko kuvugana ndi hanze ariko maze kumubwira ko naje mu Rwanda ntiyongeye kunsubiza. Gusa byaba byagenze gutera? Simbizi. Gusa cyangwa wenda umuhamagara mu masaha abafite akazi kenshi gusa. Oya, nze kumuhamagara kenshi gusa. Ntagari birenze sinzi message cyo nashaka kumubwira n'ubu nawe nakikubwira. Nagira ngo bibaye atari ibanga mu tugana se ko twabaye umwe. Oya, ntagari ibanga. Urumva narinje kugaruka mu bintu byanjye. Kugaruka mu bintu byawe no kuvuga iki? Urumva se ntabwo yakubwiye cyangwa ni ukuzi ko abagabo baganira byinshi. Bon, Fete uri kunzi miza ntabwo mbizi. Urumva njya kugenda yambwiye ko afite umukobwa ari gutereta. Arambwira ati nta bushobozi afite kuko yari n'umushomeri icyo gihe. Nta bushobozi afite musigire ino nzu nabaga muri iyi nzu. Nisigaye musigire ndetse musigire n'imodoka nagendagamo. Like you, be strong, to hold the powers of the...
the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed. Ubwo rero narabimusigiye. None se akaba babamo mu buryo bwo gukodesha kandi ko mbizi yuko tudakodesha. Fetz yari umushomeri yarangije arambwira ngo ngiye kwa kodesha utiye magara mufashe atega akora ubukwe. Iko yarafite yaragufite nka fiance gye nari nkuzi ubu ndabone kukurongora ubundi ningaruka muzasubize. So rero nagarutse narimaze iminsi mba muri famiye ariko nabonye atari byo ndavuga reka none nze ndebe ko nagaruka. Ibyo kuba muri inshuti ndabyumva. Ahubwo ndibaza umuryango waba ukoramo utabara imbabare ukwemera kwishingira umuntu agiye gukora ubukwe ukava mu nzu ukayimuha ukamuhereza imodoka yawe nta kintu na kimwe guhaye ubona ubushuti ntago ari ikibazo ariko bwari umushuti ntago wari muri ba mutekamutwe ukaba utangiye kwiyitirira umugabo wanjye ngo muraziranye madamu ntago ndi umutekamitwe kandi wahoze unyumva ni jyewe Christian nahoze nkumva nigeze nkubona ntiwambonye ibwo ni ntago ari ikosa ryanjye urumva ntiwambonye njye naringarutse mu byanjye sibyo wagiye se ubundi ubikuwemo nande none se nari kugira ibituma ngenda nkabyihorera kuba naramufashije ubwo icyo kibazo nibyo koko uri inshuti na Rugema ni iki cyatumye wihuta nkaho utabaye ntunashake no kumenya umukobwa yaragiye kurongora ngo usige ubimbye nge nari impuza ariko nari impuza wowe se twari kuvuga niki kandi ntacyo twatuziranye no kuvuga ngo wagenda gushungira nkaho bakundindishije noneho njya kugira ngo ariko nyisiganye mfunze nayo umuntu ushuti yanjye akayikora akayikora akayibamo none niki gituma atakwitaba niba mwari inshuti uko nyine sinzi nicyo kintu nazi icyo narenje kubaza hakudarida naragowe naragenze ndabona ubaka kanya ngure muri se kuvuye iburayi niba ibyo bintu horeye umuragije ukeneye ibyiki waguze ibindi kufite amafaranga. Ibyo biri mu masezerano twagiranye se. Impuhwe wagiriye Rugema njye ntabwo ndi kuzumva zo kuvuga ngo waramufashe ngo umuhe inzu ngo arongore uwumvaga se ubundi nugaruka umugore azamujugunya hanze niwe wari umutinjije. Kuki abantu muba babi? Ntabwo tuba bari gusobanura ibintu ntabasha kumva. Ugomba kubyumva rero umuhamagare umubaze. Ni iki kinyemeza ko inzariya? Icyangombwa se kibigaragaza karite jone y'imodoka se ufite uje gutyo gusa n'amagambo madamu nanjye ntabwo naza gusa nta kintu kandi njye mbisi kandi binari ibyanjye ku mugabo wawe ok nta kibazo ubwo se ninde wigiza nka nawe ntabwo nenda kuvugana nawe nabi n'ubundi ntabwo ari twagiranye ikibazo mutuzo mu rugo rwanjye ndacyari umujeni ma wirinde rero kuza kumvangavanga umvanga n'ibindi byose niwe mutarabwishe ntararugeramo ntabwo mwakwica urugo rwanjye nararugezemo. Madamu ntago naje kuvugana nawe nabi sibyo nanjye ntago nari nzi ko turi buhure sinari nzi ko uri bungendere ngo tuvugane nabi ahubwo ibyo uzanye ku meza ngo tuvugeho nibyo biri gutuma mvuga nabi come on reka kurengera ngiye karite jone y'imodoka aho ikarita ejo ni ntabwo izaza indi mucurisha z'ibicupuri iyo ikarita ejo ntabwo ari ubu ntabwo ari fogeri ntabwo ari igicupuri ok anyway akira ndabibona ko karita ejo hanyuma se icyangombwa cy'inzu cyo kiri hehe iki ni cyo nari mbashije kubana cyo ariko nakizamo nta kibazo gihe byaba byiza ugarutse ahari ukazana n'icyo cyangombwa cy'inzu hanyuma koko
urumva niho ibintu ari byawe njye ntabwo nakomba kubisohokamo kandi niba hari naho nakurengereye imbabarire gusa still now ntabwo ndabyiyumvisha murakoze ubwo naza nzagaruka mpame igisubizo ejo nta kibazo ubwo rugero naza ndamubwira washuka mubura kandi I'm sorry ntabyumvise neza bijya bigora kumva ibintu byabaye umuntu adahari oya nta kibazo nta kibazo anyway kamugeza ku muryango murakoze like you be strong to hold the powers of the sun to dream uko bavuga ngo iby'Imana ni amayobera matagatifu Rugema wagiye kuba yahema yobera Rugema mu gutira imodoka n'inzu kugira ngo dukunde dukore ubukwe mbese ndi kuryoha mu mitungo itari yacu birabibyoya ntibiba amaraso ariko nakabiketse umuntu ukora mu biro akagira icyunzwe kinuka kuriya ariko ntawe utwika inzu ngo ahishe umwotsi be strong to hold the powers of the sun to dream believe in strength now I'm the only Hello, babe. How are you? Fine. You see? Nakaze kaka mukunda. Bite umuntu wagenze gute? Kaka biscuit. Babe, bite ufite iki kibazo? Bite utishimye? Wamvugishije ko bizi kwimeze gutyo bitanezeza ko mvugisha sha aho mba ndi hose ndakuzirikana kandi ijoro ndabizi biratubera byiza nawe nk'uko bihoze iminsi nubwo izajya ibamo nyinshi ariko ijoro ninjye nawe umeze neza ku rukundo rwacu shana shaka cyose mu cyanjye shaka ngo ndinde yicaye mu maso ariko wamwenyura ituba mwiza cyane kurushaho cyamwenyurira nuko bihoze ese ufite ikihe kibazo nuko natinze gutaha nta kazi urabona hantu dutaha nyine imihanda yari yuzuye amazi kubera ikibazo cy'imvura nahuye na botiyaje nabyumva n'imvura bikingisha shaka nkwaho ndabizi ko ugakunda si wowe wari wambwiye ko ugakumbuye Rugema umugabo mwiza wanshatse uvugisha ukuri imvura yaguye ndabyumva isi umugabo wanzaniye wayini umugabo wanzaniye biswi that's good si ko mbona utishimye n'ikihe kibazo ufite sebo
Sanwe tu abantu duhuza dukundana tike kibazo shawe ndeba guri cyumwenyura mwenyurira shawe wanje ukumenya hari wanyuza aho bigisha massage ndumva ujuje gukora stage kuri ngo subira ubwa mbere nami gukoreye kubyo bambwira gutyo ushamubwire gute ya magambo meza byo mbwira iyo nashye Ujima umugabo uhora wishimye yita ku mugore we amaze igihe gito yabarushinze ibyo nabyiyemeje kuva umunsi tubana kandi nzabikorera iteka nice eguru wanjye kandi nayo ndo wawe ariko ubundi reka nkubaze inzu tubamo imodoka tugendamo n'ibyawe nibyanjye nase wowe n'ubibona ibi byose nibyanjye byavuye mu mitsi yanjye isano yo kumva ikibazo no guseka bihurira hehe nokumbaje ikibazo kigaragaza ibisubizo kandi uwo maso naguha maso nta ariko ngo barwubika ngo niwe warwubura ngeso sibyo bintu ni kongera bitewe n'iki sanzwe umugore mwiza ndakwibutsa ko ntawe utwika inzu ngo ahishe umwotsi right ese ikibazo kiri hehe ese ubundi umusore cyangwa umugabo bita Christian muhurira kuki mwamuziranye Christian w'inshuti yanjye se Christian sinamukubwiye inshuro nyinshi Christian ni inshuti yanjye nziza cyane sinamukubwiye ko asigaye biba i Burayi Christian ni inshuti yanjye kuva kera turi abana turakurana turigana ni imfura yanjye kabwirwa amakuru y'amahimbano reka kumbwira gutyo ni inshuti yawe se kuva ryari umbwira depuis kaumbeshya ubu waramfasha uranzinzika ungira ikigoryi kuva muri fiancée kugeza ukimbeshya ukimbeshya uramfata uranzengurutse umera nkavura ukatuko yiboneye Sheri wande? Eh? Sheri reka. Ngo? Sheri reka. Ngo ne? Waretse. Naretse iki? Ngo naretse iki? Ufite ikihe kibazo? Igishongore cy'umugabo. Icyakaka. Reka ngo rugeme. Calm down, girl. Calm down. Shire wanyumvise ko nakubwira. Ndakumva suri radio. Ndakumva umutobe. Ndakumva uri inzoga. Eh? Ndakumva iki? Basi wanyumvise ko muri aka kanya ndabona ntazuriwe kuri nge. Uri kutanzana ibintu bw'ubuhinda abantu. Bakubwiye ko urugo nabagamo tutabashaka kugura wine waje usanga iwacu batabasha kugura biswi ese wasanze ndi umukobwa uciriritse cyane ku buryo nabasha kwigurira ibi byose ese wase wanyumvise ibyo niko ngo warateguye warakiri ese wakinaga mu bakangahe wase wanyumvise wakinaga mu ihe kipe ariko ko nibyo ushobora gusanga nari nka etenseri wenda yahuye na maniyo byose nabikoreshejwe n'urukundo nagukundaga urukundo uvuga rurihe hehe runyereke rugaragarirahe nakoze ibyo bishoboka ariko ubundi kuri umugabo utuvuga cyane n'iki gituma ugenda uvuga womboka mu matwi yanyu usamira nke nka radio afite frequency base wanyumvise nkumva base nyumva ryarimo iyo ntarakumvise narasibye ndashaka kumenya inzu tubamo n'imodoka tugendanamo bifitanye isano he na Christian nicyo ndi gushaka kugusobanurira iyo ushaka kunsobanurira uzasobanure mu rukiko yes bebe wanyumvise ukumva aho kuri bebe wa wapi eh
urukundo twabimurishije urukundo harya ngo babivuze kuri ngo bagore dukunda kea dukunda kea nibyo abona kea zigomba gusasirwa ubunyangamugayo ubupfura apana kuza mutubiye ngo mufate ubuzima bw'umuntu mu buyobore nka arivura nyimodoka wasiwe mugore ndiwe nizere kuri kubyumva neza wayine wayine nanga iguranga ibiswi guranga kuburyo uva ko ari byo bintu wafata ukazukanyicaza mu gatero ubu buhenda abana ubahaye agaciro ukomeye reka nkwereke isomo kugira ngo n'ikindi gihe uzamenye ko ntari jare yabo bagore bose bamenye uhenda bwa gihoshe ufite umujinga na gutyo udakora ikosa ryo kunyegera wambabarira wambabarira basukanyumva shiri wambabarira basukanyumva nagusobanura ngeze nkusaba ubusobanuro hari inama natumije hano isaba ibisobanuro rega ibi byose nabikoze kugira ngo byibuze wabikora gasore tumwe nande n'urukundo nagukundaga wereka kunkora so wanyumvise washatse kuba umugabo w'ikinyoma reka nanjye mbo umugore w'ikinyoma none ko ubuse ko ugira iyo ndikora mbabarira unyumve ntakintu nakoze ibi byose nakoze imvune zose nahuye nazo n'urukundo nagukundaga ubu koko wanyumvise ubu wari imvune se kutari kajoti ugiye nembe mbibona kudacumbagira ngo mbibone ko wagabanyije uburakari ufite ko nta mutwe waciye se mbe mbibona wagabanyije reka ukomeza kutakuriza basi mbabarira ugabanye uburakari ufite ibintu byo kuza kukuntera imudidimanga imbere yanjye ndakubwiye ngo ndekura ubu usugiye he none ugiye unsize koko nonese ni ikihe basi wambaranye cyatuma uhita utugenda unsize ako kanya waretse gusubira ahubwo icyo nakubonanye ni igiki cyatuma ngumana nawe reka ibintu ni ibishako ibintu ni ibishako ariko si kutwaza ahantu hari urukundo ko ibintu by'ibi ahantu hari ibintu twazabona ibintu bebe ntabwo baranye gushaka umugabo nka rugema we n'ugwerekeza abandi ibintu byose natatse muri iyi nzu ngo mbikuririmbishe hejuru y'umukarita ko nzakugira ikintu kinyamwiza basi ndapfukamye mbabarira unyumve musobanure ikintu kiri kugutera umujinya mwinshi nuko basi utari kubasha no kunyuma wambabarira nkagusobanurira amamodoka ye n'amazu ushaka abandi bahuye ujye kubanamo nabo urumva reka kubwira imirimo ndandu amazu y'ibinyoma n'imodoka z'ibinyoma ariko se wakwihangana byibuze nakubwiza ukuri ese wabonaga byibuze nareba uburyo ugenze gute wikomeza kuririmbira mu matwi ke nawe nkeneye kumva indirimbo ziri mu matwi yawe bafode bose barabona ababenzi ubu kuko wabonaga ngewe nari bubigenze ngo nagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo byibuze nahe nkunde nkwegukana kandi nta kindi kintu cyabimera gusibye ubu wahisemo kumbeshya kujya kwigira ubutari kugira ngo unyangirize ubuzima ubu sinatangije gute nari ndongorana itunga se none ubu se ni ikihe kintu wamburanye koko ahubwo se nakubonanye icyo ufite iki
reka ibintu twazashaka n'ibindi. We reka. Ibintu twazabibona. Umva, twumvikane. Reka gukomeza kuko. Basi mu bantu uhagaciro urukundo ngukunze. Urukundo nagukunze, no kuri ibishoka byose. Kugira ngo byibuze ngunde mwegukana ubu wanje. Nanjye nawe ubu wanje. Wakubwira byibuze. Amadeni ndimo abantu. Wakubwira ukuntu bangana. Byibuze wanakubwira n'akazi nkora. Ariko wigeze wanza gufata amadeni. Wampaye amahoro. Byibuze wakubwira n'akazi nkora. Niba umuntu akora mu mazu y'abakire. Gusa koko wambaye ukandi mva koko. Ni ukuvuga ngo urakoroba. Warisimbukuje, urisimbukuza uri resikari ntarukuye kure. Bebe, wambabariye koko kandi. Muri akazi kari kose ka fucking job kugira ngo byibuze ubashe kurya ubone buri kimwe cyose wifuza. Wamaze nawe nawe urakabona abandi barakabuze bikomeza kunsa kurisa. Ariko se byibuze. Wamaze ubwa gakira byibuze ibintu byose nakoze kugira ngo byibuze. Wakoze iki? Mwe gukana. Wakoze iki? Mu rukundo nagukundaga. Wakoze abandi batakoze wakoze iki? Eh. Ese basoje muri iki kugira ngo byibuze kumwe. Ubwo nakukamye kubwa wa mwana. Wakoze barazi koze ambabazi mfite kuko ntazo. Mbona rero ifika sinikuza kuko ha ndabwira abagenzi b'abandi. Uko konda kore. Nakore cy'umugore munda mwiza nkuri yaransize. Mbanga wakurujije rukana. Nari nza kwa cyishoka cyose kugira ngo byose mane rukana. Mana yo pa. Naba. Allo mama. Nibaza amakuru kuko ntayifite. Nashaka kumenyesha ko njyewe waba uhari waba udahari nutaho uransanga mu rugo. Ntabwo ushoboye kuba muri uyu muriro wo kubeshya. Urambaza ngo habaye iki? Urugo rwanjye ni ikinyoma nta rugo nubatse. Nikubonetse kumusobanuza ibintu byinshi ko nubona ntabasha gusobanura. Gusa menye yuko imvura nihita njyewe ndahita nzana amaze gupakira ibintu byose. Ntabwo ushoboye kubana n'umugabo wambeshye. Akambeshya uwo atari we. Ako mama waretse guseka ko ibyo bintu bidasekeje koko. Wakanye karashutse kurinda abantu ndahita njya kwiyahura nawe mu nawe nawe namubura ndamukunda namwe mwazubatse niba ntabwo ariko nshaka kubyubaka ndakumva niba ndakumva muteze amatwi ariko usurambwira kujya kuganira n'umugabo koko urashaka nganira iki nuramubeshye utagira n'urwara rwo kwishima wanzanye mu buzima bw'amadeni nkaba n'utwumorera ubu ngubu hari ukwishyura gusa ese kuba narabaye umugore nibyo bisobanura ko ngomba kuguma ahangaha nkaba mu buzima bunteye ikibazo bumpangayikishije kuki utanyumva niba ndi umwana wawe oke niba udashaka ko nza mu rugo umenye ngiye kuzashaka ahantu njya kwikodeshereza ubwo nawe ntabwo uzongera kumva niba ari uko ngo kuri kumvira ndakubaha rwose mama urabizi ndakubaha ibyo wantoje nibyo nagendeyeho ibyo kuba nkubaha rero ntabwo ari byo byatuma umbwira ngo ningume muri uru rugo nta mahoro mfite ese ndaganira nawe ndaganira n'umugabo tuganira iki ni iki tuganira ubuse wizeye ko umuntu wanzanye mu buzima bw'amadeni yazakora akaba umuntu tukuba ku rugo izo mbabazi nazikura njye nifitiye umutima muri mbabaye mbabazi nawe wagira ngo nawe mwari mubifatanyije ko numva umuburanira cyane ubundi bimeze bityo sawa ntafundire se ko nta rutugu nyine rukura rugo rusumbiza si nk'ukuri kubivuga basi reka mbanze ngerageze uwo mwanzuro wawe ubwo n'ibyamye nyine nta kundi kuko nawe mba numva uri kumpa byo umbwira nabi kandi mba nguhamagaye nkwitabaza mu kibazo sawa
Como mashyigikiye ngo mbabare uyu mugabo ngo tuganire yarambe mu ki ko byavugwa he ko nsenya urugo sinzaba mu buzima bw'ubukene kugeza ryari kibura njyewe naramukundaga niyatambeshye n'imvura yose basi irahita ryari ko nayo mbona wagira ngo ni gatuma like you be strong to hold the powers of the sun to dream believe in strength now I'm the only one only one ukunza ni ikirahure kimwe wowe bitebya njyewe ninywereye amata ntabwo nkunda ibintu bikonje urabizi ariko ariko reka tugasangira no Ega no karaka mugore mwiza nanga kuwe. So kubera mufite yawe kumbeshya. Ariko nagusize sinzongera ku kindi kintu mugoshye. Cyane cyo kintu nakubeshye kandi ubundi. Ese nawe wabitewe n'iki ubundi watumye nande? Ku mugabo ko asohotse atabigayirwa kuki utavugishije ukuri uko wari umeze n'ubundi niba nari kugukunda nari kugukunda nkagukundira uko umeze ntabwo nari kugukunda ko wihindura undi muntu. Bya nabikoreshejwe n'urukundo nagukundaga kandi nabonye ibintu. Mese wapiganwaga nande? Ese sinifuza gukora ndi muntu wakunda. Niwe warusko nakwemerera urukundo wapiganwaga nande. Ngiye muri ngiye. Iki nta kizere wari wifitiye. Natekereje ko ashobora kuza ndi muntu ndusha amafaranga. Watekereje ariko ntago ari ngiye wabikubwiye. Nabi gusaba imbabazi n'ukuri. Nitaba uhitamo kwigira miliyoneri nta kizere ufite. Ura nyine akabiga siko nta keza ariko. Nanyi bwangiye mutekereje n'onsi ndigaye. Umva wagize ibintu ibi bibiri nibyo byagukumfashije iyo hataba mama utarunshyigikiye ngo nsenye ngo habe n'imvura yambushije kugenda ubwo narifashe umwanzuro wo gusohoka ngo ngende nkabura aho nyura nkunyiriyeho ubu ngubu twari kuba turi kuvuga indi nkuru naragiye kera pe biriya byose n'imana yabimfashijemo ibinyuza mu mvura ibinyuza no muri mabukwe uzi amasengesho nasigaye nkura hano umunyabyaha nkaho ubeshya agasenga amasengesho kuba uzi ko imana ikunda abanyabyaha nyine bigize hahandi umuntu atakambira imana ntago ahita ngo kanaka kanaka kandi imana niyo yarebaga mu mutima wanjye ukuntu nari ngufitiye n'uburyo nifuzaga kuguhomba ako kuntu wabaga waje wifunze wakase imodoka nanjye nkavuga ngo umusore ni uyu usibye ko ntagukunze nshingiye ku bintu wari ufite iyo biza kuba ari ukuvuga ngo ni ibintu ntawenda nta n'urukundo nari ngufitiye ngo porusantaje nka zingana banaragiye uzi akazi kanjye k'ubupuranta uzi ko nasigaga imodoka nyiparitse nko muri metero ijana nkajya gukoropa mu bipangu nagerayo nkahindura imyenda ubundi ukazi ukaryoha mu nzu y'abandi ubuse ubu ngubu ko kristiya yavuze ko tugomba kumara iminsi itatu tukamuhinzura uragenda gute oya kristiya ikibazo kinini nagikemuye nabonye inzu icyumba kimwe na saro ubwo nyine nyuma y'iyi minsi niyo tuza kuba tugiyeho kandi ni heza humura kandi ni gake gakeya urugendo pe n'ubundi akazi nakubwiraga nakoraga ntabwo ariko nkora ngende umupuranto kandi humura bizagenda neza pe ubu ngubu bose ari kumbwira ati ahantu ashaka kubaka amaparitema arashaka ko byibuze mu gihe azaba atari intambwe yagiye i Burayi ko nazamusigara abanyamucungira urumva yuko hari intambwe yindi izaboneka mu buzima bwacu ubwo mbese uri umucungamari n'ubapuranta rwose ntuzi ko umuntu yatangiye gucunga imari agera aho ngaho akaba na manaja shaka winseka madamu puranto darida
shawara umugore mwiza sinifuzaga kukubura. Hako ujye ma. Cyane cyane iyo wishimiye gutya. Warampemukiye nubwo ndi guseka ariko warampemukiye. Nta kundi nyine iyo nzu turagenda tuyibemo kuko ariko ubushobozi bwacu bimeze ariko ukura amaboko mu mufuka ukore kandi ujye ureka guteka imiti. Ujye ureka kugaragaza isura y'uko utari mu bantu. Biriya bintu ntabwo nzabyongera. Kandi kuko ndenku wongeye ugakora ikintu kimwe honye nka kubona hirindi kosa. Ndiyo umwana w'umuganza. Umva wambona ivumbi ritumuka. Nta nubwo wabona naho ikirenge cyanjye cyangwa amakosa nk'ariya sinzayongera kandi ngomba kwita nk'uko nisanzwe mwitaho. Waba utiwunyitaho ufite ikigaho nyumva waba utiwunyitaho. Bifite imodoka y'abandi utaguze mesanse juste bagusigiye imodoka ifite furutan. Inzu y'abandi ubamo sitoke basizemo akabiri nyakiri. Usibye ko ndi umukobwa unyurwa n'amafaranga nkorera. Nk'ubungubu iyo nza kukubwira ngo ngura telefone na iPhone 15. Wari kuyikurayo. Iyo njya nkwaka amafaranga yo kwisukisha buri munsi wari kuyakurayo. Iyo ni kwa kwihambira nakuraga nkaguza abantu. Ubu ni kwe kongera nkabigenga none kongera nkaguza kugira ngo mbe mushimishe. None watumye twubaka urugo rw'ikinyoma n'udufaranga mpembwa tujye kwishyura amadeni wagiye ufata. Wankuye mu bibazo. Ariko mukunzi wanjye dufatanyije nta kintu tutageraho. Ibyo byose bizagera bishira. Kandi urabizi hano hari urukundo nta kintu kijya cyananira. Nta kundi nyine akaje kareberwa. Ibyo bintu bizabyibagirwa nabyikure murabize ko mukunda, si byo? Bizagusaba nyine effort nyinshi cyane kugira ngo mpinduke kuko buriya iyo umuntu yabonye agakosa ahantu. Nanjye nicyo kimwiyemeje. Nuko ari igituma mujinya wanjye wongera kubyuka nyine uzabyuka. Namaze kuba umugore wawe mu mategeko ntacyo narenzaho. Ubu ndi kwishyura inkwano wampuye. Warayigushije. Ndi kwishyura amafaranga twakoresheje ubu warayagujije. Nawe ukomeza kubimenya. None ngomba kukubwira ibyaha byawe reka kugira ngo nanjye umutima wanjye ucururuke. Ibyo birumvikana. Kandi bizashira pe. It's okay narakubabara ariko ntuzongere. Ndagukunda. Yose wawe. Mwiriweho bakunzi ba Ganza Film TV turabasuhuje. Ngira amahoro y'Imana tuboneyo kubifuriza umwaka mushya wa 2024 uzababere uw'impinduka muzawurye kandi ntuzabarye. Rero abari bakurikiye ino episode mwabonyeho umugabo wanjye Rugema yambeshye kuva muri fiançailles kugeza tubanye bya bindi bavuga ngo umusore utiraririye ntarongora inkumi. Yabayeho mu buzima butari ubwe abaho mu buzima bw'ikinyoma kurinda ko yatumye twubaka urugo rwubakiye ku buzima bw'ikinyoma. Basore bakobwa ndabagira inama yo kuba abo muri bo. Ntabwo umuntu azagukunda kuko wihinduye utari we. Ndetse nta nubwo isura azakubonamo nta nubwo ariyo izabafasha kugira ngo mwubake urugo rurambye. Umuntu ushobora kugukunda yagukunda ntacyo afite. Ndetse n'umuntu ushobora kukwanga yakwanga niba ufite ibya mirenge. Icya mbere ni ubupfura, ubunyangamugayo. Ndetse no gushyira Imana imbere indangagaciro, kuziririza kirazira. Bityo rero twubakire ku buzima buzira ikinyoma, kubera yuko ubuzima burimo ikinyoma bwangiza byinshi, bukakwangiza ubwawe, utiretse ndetse bukangiza na bagenzi bawe unyuramo, kubera yuko ishusho bakubonamo ntago iba ari iya nyayo. Mureke rero tubeho kandi tubeho neza, tugire amahitamo meza, ndetse dukure amaboko mu mufuka dukore. Bityo nitubasha gukora nibyo bizatuma tugira ya sura ya nyayo dushaka kujya gutira ahandi. Murakoze.